Suhuza mwebwe muba mudukurikiye mudahwema, kandi muba mwaragiye mukanda za subscribe. Rero nta wundi muntu uba ugenda wabagezaho inkuru zigiye zicukumbuye ziba zabereye hirya no hino. Ngenda nababwira ati njye nzajya mubagezaho inkuru z'abasitari baba bagiye batandukanye kandi n'ibigwi baba barasize bakoze, kandi nkabibasomera neza cyane nta mpungenge. Rero ndongeye ndagarutse rero kuri uyu musitari wanyu, bakaba bamwita Bruce Melody. Bruce Melody rero hari amateka yaba yarasize se, cyangwa muri kwa kundi umuntu yaba yaratangiye azamuka gake gake, ariko akazagira ibyo yizeza umuntu, igihe cyagera ntabikore kuko hari icyo yabonye akumva ko hari abandi bashobora kuba bamuruta. Rero nta bindi, rero ni uru rwandiko tugiye kuba twasomera ahangaha Bruce Melody yandikiye umukobwa kugira ngo azabashe kuba yamufata ku ngufu se, cyangwa babashe kuba baryamana. Rero ibintu yamwijeje, rero ibi nibyo tugiye kuba twasoma ahangaha. Rero kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Ni byiza cyane, kandi niyo ukanze like iki kiganiro ukabasha kuba wagisharinga ukakigeza ku bandi. Rero ntutinde, ndaje gatoya inze dusesengura uru rwandiko Bruce Melody yajyaga yandikira uyu mukobwa. Hari igihe akenshi na kenshi rero abantu bisa nkaho baba baratangiye mu buzima bugoye, ariko igihe kimwe kikagera. Ese kubera iki abantu benshi cyane iyo batangiye, hari abo wenda bashobora kuba bakundana, wenda babizeza yuko ko bazabana, bamara kugera aho bagera bagatangira baba bakwishura, bakabona yuko ko batakiri kuri level imwe kandi yaramuhaye buri kimwe cyose gishoboka? Rero uyu mukobwa bamwita Keza Odila. Uyu ni umukobwa rero wakundanye na Bruce Melody mu butoya bwe, aho yamukundiraga yuko yari afite impano yo kuba yaririmba, ariko akaba yaramuteraga motivation y'uko hari igihe kizagera ibyo ashaka akabigeraho. Rero byari ibihe? Rero Bruce Melody rero uyu mukobwa nawe yamwiyumvagamo cyane, azi ko ariwe bazabana, yaramwijeje buri kimwe cyose. Ariko Bruce Melody ntabwo byaje kuza kuba byatungurana, yaje kuza kuba yamutererana amusiga mu cyaro. Rero bivugwa yuko ko uyu mukobwa rero ashobora kuba yaramuteye inda. Uyu mukobwa rero akaba rero hari bimwe muri mwe yicuza kuba Bruce Melody yaramubeshye. Icya mbere rero ni ikihe? Rero Bruce Melody rero yakundaga kuza kumureba amwizeza yuko bazabana. Rero umukobwa bigatuma yabasha kuba yamwirekuraho cyane, akamuha buri kimwe cyose ashaka umukobwa, kuko yari yizeye yuko ko Bruce Melody hari aho azagera kandi bakabasha kuba babana mu buzima bwiza. Umukobwa rero yagize ati: "Rero nta kintu cyambabaje nko kuba yarazaga akandyarya bigatuma turyamana, ariko afite icyo ashaka, kumva ari ukundyarya." Nibyo koko, abasitari benshi cyane se cyangwa n'abandi bantu bagiye batandukanye, abenshi cyane baba bafite abo baherejeho kugira ngo ubuzima bukomeze bwicume, bababeshyabeshya. Rero bamara kugera nko ku mafaranga menshi cyane, ibyo bigatuma rero bashobora kuba babasha kuba babatererana bitewe n'uko babonye yuko ko batakiri kuri level imwe. Rero buriya niwizeza ikintu umukobwa, icyo kintu azakizeza nk'ukuri. Ibaze nawe kuba uri umukobwa warategereje umuhungu ugira ngo wenda se cyangwa akakwizeza ngo muzabana igihe n'iki ngiki, cyagera ugategereza cyane, waramwizeye ngo muzabana, ukabona gusimbuje undi. Rero uyu mukobwa agira ati: "Rero nkimara kubona ko ibi ngibi, ko Bruce Melody atakinyitayeho, nahise numva ubuzima bwanjye bwose niyanze, nshaka kuba nanakiyahura bitewe n'uko aho nari ngeze igihe cyari cyarandenganye cyo gushaka umugabo, kandi ikindi yari yaramaze no kuntera inda, ubuzima bwanjye yarabwishe." Rero uyu mukobwa rero yirukanse ku ma social media agiye atandukanye hirya no hino, agenda avuga yuko Bruce Melody yamuhemukiye bibabaje cyane, abonye n'ikimukuraho yakimuha, kuko niba umuntu niba atakugiriye impuhwe akakubeshya ibintu byinshi cyane bitandukanye bigatuma ubyizera, aho ngaho nta kintu cyatuma nawe utamugirira nabi. "Yarambeshye, ankoresha amafuti." Ankoresha ibyaha, ariko ndacyari we. Imana yampaye undi mugabo kandi ubu ndatunganiwe, meze neza cyane, naho umwana we kandi nawe ameze neza cyane. Rero iyi ni inkuru rero twasomaga mu binyamakuru yacu. Rero ni byiza cyane kuba wakanda subscribe, ukaba wakora no ku nzogera, tukajya tubana. Njyewe wababwiraga iyi nkuru rero yari Kwizera Jean de Dieu. Reka dusubire ubutaha. Ciao ciao.